Rusty feathers in the neon light, strumming chord chalked as midnight claws. Ya ni niyo TV rero tukaba turi mu gihugu cy'Ububiligi aho ahari kubera imikino y'abahuje abanyarwanda baturutse mu bihugu bigiye bitandukanye. Twari turi kumwe n'umwe mu bantu babiteguye ngira ngo watangira utwibwira. Murakoze, nitwa Claude Birasa. Akaba ari yewe umuyobozi wa ekipe imaze imyaka 25 mu Bubiligi. Yego. Yitwa Intare FC. Intare FC tumaze imyaka 25 n'abakinnyi bakinnye umupira mu Rwanda. Baza gukina i Burayi ariko akaba ari n'inshuti zacu zakinnye mu Rwanda, abo Barundi, abakongomani, abatanzania, buri muntu wese yanyuze mu Rwanda yaje hano ashyikira mu Ntare. N'abandi rero abajene bakuriye hano nibo duhura tugakina football tugasabana. Ni muri urwo rwego twateguye uyu munsi, ariko uyu munsi dusanzwe tuwutegura mu bundi buryo tugahuza ama ekipe hano mu Bubiligi gusa. Yego. Ariko tumaze kujya umwaka ushize ku butumire bwa ekipe ya Karibu yo mu Rwanda, twagize itekerezo ko twahuza diaspora zose. Yego. Z'abanyarwanda baba i Burayi. N'abantu bamwe na bamwe twaganiriye mu Rwanda baduha icyo gitekerezo, twumva ni cyiza. Tugarutse hano twavuze tuti ntabwo twatinda, reka dutangire mobilisation. Ntabwo biba byoroshye kubera umwanya muke tugira, ariko byakunze uyu munsi. Tukaba twakiriye ekipe ya hano mu Bubiligi nyine yabiteguye dufatanije na diaspora yacu mu Bubiligi yitwa Intare. Hari n'indi ekipe y'abandi bo mu Bubiligi nabo yitwa Inkuba. Noneho haza iyo mu Bwongereza, haza iyo mu Buholandi, haza ibihugu bya Scandinavie bimeze nk'aho byishyize hamwe. Ya nabonye ikipe ari muri Norvège. Muri Norvège. Ndetse nabonye n'ikipe yaturutse mu Rwanda. Yego, haza na Karibu noneho yadutumiye imyaka ushize tujya mu Rwanda, nayo turayitumira haza. Tunishimira cyane tunabashimira uburyo bitanze bakava mu Rwanda bakaza hano. Akaba ariyo gahunda yaduhuje uyu munsi. Imikino ikaba yatangiye saa 4 nk'uko byari byateguwe. Ubu tukaba tugeze muri demi finale. Ikipe ya Karibu yavuye mu Rwanda irakomeye, ikaba irimo gukina natwe b'Intare mu Bubiligi. Icyo gihe rero nyuma ya hano turaza gukora ubusabane, aho tuza gutanga ibikombe byateguwe, dushimira n'abaparticipe bose muri uru rwego rwa diaspora event. Muri rusange ni event ya diaspora, ni tournoi ya diaspora nyarwanda mu Burayi. Nabonye ari igikorwa cyiza kuko ni igikorwa abantu bahuriramo ari benshi. Nkanjye nabashe kubona abakinnyi benshi nzi bakinnye umupira kera. Byakunze kuri uyu munsi ari n'izuba ryinshi. Ikirere kiraguye kimeze neza. Hanyuma murateganya ko bino bintu bizajya bihoraho? Turabiteganya cyane. Twamaze kuganira n'abayobozi baje hano bayoboye ama ekipe, ariko noneho tukaba dusabana n'abayobozi bayobora za ambasade zacu muri ibihugu ko batutiza imbaraga. Bakaniyo badufasha muri mobilisation gusa, bakashyiraho abakinnyi barahari turabafite guhera ku myaka mito kuzamura muri ibihugu byose by'i Burayi. Bakadufasha bakaduha izo mbaraga, noneho ubutaha hakazazamo n'abana bato kuko barahari. None turateganya gukomeza igikorwa, ariko ntikibere mu Bubiligi gusa, ahubwo tukakora tour ya Europe yose. Niba uyu munsi cyabereye mu Bubiligi hano muri Liège, ubutaha kikazabera Londres, kikabera Suède, Denmark. Why not tukajya no muri Afrika nkuko twagiye Kigali tugasubirayo, cyane tukajya na Dakar. Yose Burayi akagenda aturutse mu bihugu bitandukanye, wenda nko muri vacances byakunze bakagenda bagahura kina ko Kigali nkene mu makipe menshi y'abantu bakuze atandukanye, ngira ngo cyaba ari igikorwa cyiza. Yego. Turimo tugana rero ku musozo. Ndabona wambaye ni jezi ya Arsenal, wambaye wa Arsenal. Merci. Ushobora kuba nawe uri umukunzi wa Arsenal ngira. Cyane. Wakiriye gute kwakira kino gikombe? Arsenal. The Gunners. Ku mutima twarishimye imyaka 22 tudatwara igikombe, byishimo n'ubu turakishimye. Ejo tuzahurira hamwe turebe match yo kuduha igikombe na Champions League finale, nayo tundiza ko tuzayitwara tukaba tumeze neza. Arsenal vs Rwanda ni ishema ryacu, kandi tuzakomeza tutwara n'ibindi bikombe. Ubu ni
ni enchaînement y'ibikombe bigiye tujya dutwara muri Arsenal. Ngarutse gato kuri ya kipe yanyu Intare, nabonye nitwa Inkuba, nabonye Abarashi, nabonye amazina atandukanye. Yego. Kuki mwahisemo kuyita Intare? Harimo abakunzi ba APR, harimo abakunzi b'Intare? Intare tukigera hano twahuye na challenge nyinshi, donc twahuye n'ibintu byinshi bituma dukoresha imbaraga nyinshi kugira ngo twihe agaciro. Rero twavuze kuko twahageze benshi turabajene bitatworoheye gukora integration, hari n'izindi komite duhura nazo, tubaho tuti ikipe yacu reka tuyite Intare kugira ngo tujye duhangana ariko muri esprit ya bien n'abandi n'izindi communauté, ku buryo twagiye dukina ama ikipe y'Abakameruni n'Abakongore n'iki ntabwo bigeze badutsinda na rimwe. Rero twavuze tuti Intare ni umwe mu ishyamba, reka natwe tube umwami wa diaspora y'izindi zose. Nuko izina ryavutse. Murakoze cyane. Murakoze namwe. Lion TV rero muri weekend ishize yari yananyikiye mu gihugu cy'Ububiligi, ahari habereye irushanwa rihuje diaspora rwandaise cyangwa se abanyarwanda batuye mu bihugu bigiye bitandukanye ndetse n'inshuti zabo. Bari baturutse mu bihugu bitandukanye ku mugabane w'Uburayi, bari bahuriye hariya mu gihugu cy'Ububiligi bakina imikino, navuga ko ari imikino y'ubusabane kuko higanjemo abakinnyi benshi bakinye kera mu makipe agiye atandukanye mu Rwanda ndetse no mu Mavubi, ndetse harimo n'abakinnyi bakiri batoya nabo bagendaga bafasha nyine abo bantu bakuze. Ni irushanwa ryari ryatuwemo n'ikipe yitwa Karibu yo mu Rwanda. Ikipe yanitwaye neza kuko yaje kurangiza ku mwanya wa kabiri, ikaba yaratsindiwe ku mukino wa nyuma n'ikipe ya Etincelle Diaspora y'i Burayi. Abakinnyi batandukanye bakomoka hariya i Rubavu bafite ikipe nayo yitwa Etincelle, nibo batsinze begukanye igikombe begukanye bagitsindiye ku mapenaliti kuko umukino wari wabanje kurangira nta kipe yabashe gutsinda iyindi, biza kuba ngombwa kubitabaza za penaliti. Ni byari ibintu byiza cyane nk'uko twabiganiriye n'umwe mu bari bashinzwe kubitegura, murazangira ngo kureba video ye ukuntu biza kuba bimeze asobanura. Ni igikorwa mumva ko gishobora kuzajya gihoraho. Hara mu Bubiligi nasanzeho ba sport navuga ko ari ikintu bahoraho kuko hari amakipe akomeye. Nabonye ikipe yitwa Intare n'indi yitwa Inkuba, namwe mu makipe yiganjemo abakinnyi bakinye mu makipe atandukanye mu Rwanda ndetse bamwe banakina n'ikipe y'igihugu, bakaba baragaragaye muri uwo mukino. Ikindi navuga muri iyi mikino naje kubonamo bamwe mu bakinnyi b'Abarundi banyuze mu Rwanda mu makipe atandukanye, bakinnyi bamwe bakomeye cyane. Murabibuka bitwa ba Pablo, bitwa ba Magnifique, bitwa ba Njali, bakina mu makipe atandukanye mu Rwanda nka za Kiyovu, Rayon Sport, Rwanda FC. Abo bose nabo barakinye, narababonye muri iriya mikino. Naje kubona wari vice captain w'ikipe y'igihugu Mavumbi Rwanda B yegukanye igikombe cya Sekafa, akaba na Refredi benshi baramuzi muri Mukura, nawe aracyakina, naramubonye akina mu ikipe bita Intare, akaba kigaragara ko rwose bagifite ingufu nubwo ku myaka ari bakuru, ariko biragaragara ko gukina rwose baracyakina kandi bigakina neza. Nabo narababonye hari abantu benshi batandukanye. Nyuma rero iyo mikino haje kuba ibirori cyangwa se umuziki, aho Migo François Chouchou benshi nabo bibuka mu Rwanda mu orchestre agiye atandukanye yasusurukije abari bahari, ndetse haza no gutangirwa ibikombe. Igikombe cyahawe ikipe yegukanye iryo rushanwa ari ikipe ya Etincelle Diaspora, n'igikombe cy'ikipe ya kabiri yaje iturutse mu Rwanda Karibu, baranagitahanye ngira ngo muzakibona niba kigeza mu Rwanda. Hanyuma ikipe yahawe igikombe nka yakoze fair play cyangwa se yagize imyitwarire myiza, nubwo imyitwarire myiza bitavuga kuba watsinze, ni ikipe yo mu Bwongereza yitwa Umuganda, ariyo yari ihagarariye Ubwongereza. Ikaba rero Lion TV yari babereye hariya mu gihugu cy'Ububiligi.